ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu muri uyu mwaka wa 2018 hani Buruseli mu Bubiligi habaye ikoraniro ryo kwibuka intwari Sendashonga wiciwe i Nairobi ku itariki 16 z'ukwa gatanu mu 1998. Iki giterane rero cyari cyateguwe n'ishyirahamwe ryitwa Institut Sendashonga pour la citoyenneté démocratique, ni ikigo rero cyitiriwe Sendashonga gishinzwe ibintu byerekeranye na demokarasi. Icyo gikorwa cyari cyubahirijwe na Madame Siri Sendashonga, umufasha wa nyakwigendera. Uwo munsi rero habaye ibiganiro bishimishije byatanzwe n'impuguke. Ku muntu wari MC w'uwo munsi yari Yohani Batista Nkuringoma. Hanyuma rero mu batanze ibiganiro harimo Jean-Claude Nkubito, akaba umunyamakuru, hakabamo Dr Innocent Biruka yatanze ikiganiro cyerekeranye n'itekinika. Hanyuma François Xavier Munyarugero professeur atanga ikiganiro kubyerekeye ubutwari. Kuri icyo kiganiro cy'itekinika rero cyari cyatanzwe na Dr Innocent Biruka, impuguke mu by'amategeko kuko ndabivuze. Igihe cy'amagambo kigeze yunganiwe na Sylvestre Nsengiyumva akaba ari umuntu wigeze kuba umuyobozi mukuru muri RDB mu iterambere ry'u Rwanda. Niwe rero wasobanuye mu ngero zifatika ririya tekinika uko rigenza. Ngewe nkeka ko ikibazo cyabaye nuko mu itekinika nyine rya giriya system baparvonye kwereka abanyamahanga, kwereka abantu bose, meme twebwe hari n'abanyarwanda nzi bari muri opposition tujya tuganira ko ati twakritika ibinda ariko kameme yagiteje imbere kubera justement nabo bari convaincu de ça, ntibaragera mu Rwanda bumva nyine biriya bakareba za image. Nifuza ko nkurikije uko nabibonye mpaba bituruka yuko hari ibyo bakoze dans le cadre y'ibyo nakwita affairisme mu gifaransa, sinzi ukuntu twabyita mu kinyarwanda. Donc ibintu by'abantu bashugurika nyine bakiba leta cyangwa n'abagiye muri Kongo by'abanyekongo n'iki byose, noneho avec ayo mafaranga bagakora ibintu by'ibikorwa spectaculaire, ibintu byo muri development bita elephant blanc. Donc biba biri spectaculaire ko bidafite agaciro en termes de développement, nko kubaka amavila par exemple nka quartier nshya ya Nyarutarama. Iyo hagenzi uhabona amazu aruta meme utabona na Waterloo, urumva nk'inzu zikuta 500 millions de francs rwandais. Donc tout un quartier none bakayifotora bakayerekana ngo umujyi wa Kigali, kuko nta handi biba uje muri Togo ntibabibona, uje none abanyafrika bakabibona. Même ziriya building mwahoze muvuga, franchement les grands buildings ziri mu mujyi navuga ko zubatswe dans le cadre du développement ni iriya Minadef, c'est qu'on a yo c'était un éléphant blanc, nuvuga ko l'armée rwandaise ikeneye nka kiriya. Bon ni Minadef, Rwanda Revenue Authority bakimero niba bayizi yubatswe, ministère des affaires étrangères yubatswe avec l'aide de la Chine. Ibyo byose kandi nabwo bwubatswe ejo bundi muri imyaka 10 ishize gusa. Sino izindi nzu zose zikomeye za leta zubatswe ku bwa Habyarimana, simfite umwanya wo nabibibutsa barabyibuka. Les grandes infrastructures utiles z'igihugu ziri mu mujyi wa Kigali, la campagne n'amparopa ko muziko yapfuye muze munavuga Butare, zose zubatswe ku bwa Habyarimana. Uturutse Kanombe l'aérogare iracyari kwa kundi yubatswe na Habyarimana. Umanutse ukagenda stade bahoze bavuga nta stade nshya yubatswe ni yindi yitwa Amahoro yubatswe ku bwa Habyarimana. Urya muhanda les grandes routes, l'aéroport de Kanombe, donc l'aéroport umuhanda bita boulevard de l'aéroport yubatswe ku bwa Habyarimana. Boulevard de l'Umuganda ujya kuri za quartier za ministère yubatswe ku bwa Habyarimana. Zirya ministère irya quartier ministère yose yubatswe ku bwa Habyarimana. Il n'y a pas une seule maison nshyashya bahubatse uretse ike sociale baronouvoye un peu.
ngira ngo ababaga mu Rwanda nimbeshya babanyumoze imihanda les deux échangeurs ibyo échangeurs ukomeza umanuka kuri za taxi rwa donc ibyo byubatswe les deux échangeurs na muhanda wo hasi bitaga poids lourd niwo ugihari les deux échangeurs byubatswe icyo gihe umuhanda wo kwa Kadhafi wubatswe icyo gihe alors la Banque nationale niyo yindi uko muizi l'hôtel de Mille Collines mbese uko muhazi les nouveaux bâtiments zihari nshyashya z'ama etage zirahari zubatswe dans le cadre de l'affairisme n'abantu n'iz'abantu bubaka avec amafaranga badashobora kujustifier aho bayavanye. Donc à la limite c'est de l'anti-développement ko en fait nous kwiba leta no abantu bari ba leta bakubaka ibintu none bakabyerekana bakavuga u Rwanda rwateye imbere pendant que ayo mafaranga bibye leta bakije ibyo ngibyo en fait yapoperije abaturage cyane. Donc moi je pense que wazuguti twarwanya dute le discours ya technicage en tout cas dans le cadre y'ibyo ngibyo bya développement ko nabyetesa kandi n'umuyobozi muri byo kandi nabyo nize ibyo narabikurikiye cyane urumva tugomba kuzajya tubwira abo batunisiens n'abo bamalien n'abandi bantu bose de différencier le développement et l'affairisme uko mu Rwanda dufite byo mwita agatsi donc dufite une élite y'abantu bafashe ubutegetsi baza bari assoiffé y'amafaranga batangira système y'affairisme n'inzu zitirirwa za leta comme convention center en fait za partenariat des sociétés za bavuga ngo ni za FPR ko en fait ni z'abantu bamwe na bamwe ni za famille la famille présidentielle. C'était une société yitwa Crystal Venture mbere yitwaga Crystal machin hari izindi zitwa Mutara izindi hari amasosiyete menshi cyane hari ikora imihanda y'abasirikare zose sont des sociétés qui appartiennent à la famille présidentielle qui contrôlent tout le business. Donc on va voir tous ces grands projets et donc il y a un convention center n'izindi grands projets nabiriya bya Rwandair etc. bitirira ngo ni bya leta ariko en fait nabyo ça fait partie de l'affairisme. Je pense que bon je vous dis ko mu marié twa ngiye no musobore nk'uko bisobanuye twagombye kugira discours yo kujya tubisobanura situnga twagize chance yo gukora dans le système parce que naho ubundi nk'uko abivuze bizaguma gutyo bigume gutyo nyine ahubwo bigeze ubwo mugani umuntu nka Kagame ayobora wa mugani na Nations Unies quoi. Voilà donc